Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese, igihugu cyose uherereyemo, shalom. Shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom mu mubiri wawe, shalom aho ngaho waraye, igihugu cyose urimo, ndakubwiye ngo hobe hobe shalom. Karibu dusenge, uri kumwe nanjye, Mame Benezeri. Reka dusome Zaburi ya 24 umurongo wa 10. Zaburi 24 umurongo wa 10. Haravuga ngo: "Mwa marembo mwe, nimwunamuke, mwa marembo y'iteka mwe, nimweguke, kugira ngo umwami w'icyubahiro abyukuruke. Uwo mwami w'icyubahiro ninde? Ni Uwiteka ufite imbaraga n'amaboko, ni Uwiteka ufite amaboko yo kurwana. Mwa marembo mwe, nimwunamuke, mwa marembo y'iteka mwe, nimweguke, kugira ngo umwami w'icyubahiro abyukuruke. Uwo mwami w'icyubahiro ninde? Uwiteka Nyiringabo niwe mwami w'icyubahiro." Amen, amen. Reka muri iki gitondo dusenge, ubwire umwami w'icyubahiro ahaguruka kurwanirire, ahaguruka. Icyubahiro cy'Imana nicyo tugiye kurwanisha muri iki gitondo. Arwane mu nzira imwe n'izindi, arwane ahantu hose uri bunyure. Umwami w'icyubahiro ategura inzira zawe, umwami w'icyubahiro agutsindire mu byari biguteye, mu byari biduhagurukiye. Umwami w'icyubahiro atubambire amahema ngo: "Mwa marembo mwe, nimwunamuke, mwa marembo y'iteka mwe, nimweguke." Hari igihe amarembo aba afunze, amarembo yacu yari afunze afunguke, amarembo yo mu kirere, ayo mu butaka, ayo mu bantu hirya no hino, amarembo y'amaboko yacu afunguke, amarembo mu rubyaro rwacu afunguke, amarembo mu miryango yacu afunguke, ibyiza natwe bize mu miryango yacu, amarembo yo mu ngo zacu akinguke. Buri rembo ryose ryari rifunze, buri rembo ryose ryari ryarunamye, niryunamuke. Hareruya! Kuko ibikingi by'amarembo yacu ntibihagarara, hanyuma amarembo yacu agakinguka, haranyuramo ibigomba kunyuramo, kandi ibitagomba kunyuramo ntibinyuremo, mu izina rya Yesu Kirisito. Mwa marembo mwe, vugana na buri marembo yose, vugana na buri rembo ryose riri mu buzima bwawe, vugana na buri rembo ryose ryari ryarashyizweho n'Uhoraho ko rigomba gucamo. Niba ari umuntu ufite iryo rembo, niba ari uwo muntu ari we rembo, nirikinguke, nuribone, nirifunguke, kandi nirimara gukinguka rinyuremo umugisha. Niba nawe ari irembo ugomba kunyuramo cyangwa se tugomba kunyuramo, natwe aho tugomba kunyura niheguke, hakinguke, tunyuremo mu izina rya Yesu Kirisito. Hareruya! Niba ari amarembo ajya mu mibiri yacu, nakinguke mu izina rya Yesu. Ngo: "Mwa marembo y'iteka mwe, nimweguke, kugira ngo umwami w'icyubahiro abyukuruke." Icyubahiro cy'Imana, uyu mwami w'icyubahiro, hareruya, atambuke. Imana ijya yihesha icyubahiro mu buzima bwacu. Icyubahiro cy'Imana kijya kiza kikanesha, kigatsinda hafi na kure. Ngo: "Uwo mwami w'icyubahiro ninde? Ni Uwiteka ufite imbaraga n'amaboko." Hareruya, hareruya! Ni Uwiteka ufite imbaraga n'amaboko. Koresha imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana nizidufungurire, zikingure. Ngo n'amaboko, amaboko y'Imana aturwanirire, amaboko y'Imana asumire andi maboko yose yari adusatiriye kudufata, amaboko y'Imana ahure n'amaboko yacu, maze amaboko yacu akore ibyo agomba gukora. Amaboko y'Imana, amaboko y'Imana akore naho twe tutakora. Hari aho areba twebwe tutareba, hari aho agera twebwe tutagera. Amaboko y'Imana yacu, haleluya! Ngo ni Uwiteka ufite imbaraga. Reka izi mbaraga z'Umwuka Wera, turi mu gihe cya Pentekote, turimo turitegura kwibuka ko Umwuka Wera yaje. Izi mbaraga z'Umwuka Wera, ngo ni Uwiteka ufite imbaraga. Umwuka Wera w'Imana ava kuri Data. Bwira Umwuka Wera ngo: "Ndwanirire." Rwanisha imbaraga z'Umwuka w'Imana. Bwira Umwuka Wera ngo: "Haguruka, kingura buri nzugi, izari zikingiye ikuzimu, ibyari bikingiye hose." Bwira, vuga, vuga, fungura umunwa usenge, haguruka usenge. Taka, haguruka, haguruka, hamagara mu ijuru. Hareruya. Ngo n'Uwiteka ufite amaboko yo kurwana. Kuri uyu murongo wa 8, bwira Imana ngo ndwanirira, ti imbaraga zawe nizindwanirire. Rwanisha imbaraga z'Umwuka Wera w'Imana, rwanisha amaboko y'Imana. Ngo n'Uwiteka ufite amaboko yo kurwana. Aya maboko y'Imana iyo aje azana ibyo gukora byiza mu buzima bwacu, kandi ajya azana n'intwari akaturwanira. Ajya aza ari intwari, ajya azana intwari akaturwanira mu buryo bumwe n'ubundi. Aya maboko ajya aturwanirira, aya maboko ajya akora hafi na kure. Aya maboko y'Imana ajya arema ibitariho bikabaho. Aya maboko y'Imana ajya ashyiraho inzira akaturwanirira ibyari biduteye. Amaboko y'Imana akaturwanira amarembo yacu bari barunamishije, abayunamishije n'ayo marembo byose. Uwiteka, amaboko y'Imana ajya ajyamo agakora. Hareruya. Kuko amaboko y'Imana ashaka kuza akunamura amarembo yari yarunamye, ariko abandi bagakomeza kongera kugaruka kuyunamisha. Amaboko y'Imana rero akubite amaboko yunamishaga amarembo yacu, yajyaga mu byacu kujyamo atari byo, atariho agomba kubazizwa. Amaboko y'Imana yacu, Imana Elishadayi waduhaye Yesu Kirisito, ahagarara turwanirire mu nzira imwe n'iyindi, muri buri domaine y'ubuzima bwacu. Aya maboko y'Imana dutsindire. Ngo mwa marembo mwe, nimwunamuke. Hareruya. Vugana na buri rembo ngo mwa marembo mwe, nimwunamuke. Vuga buri rembo. Ni irihe rembo ryawe ubona ryunamye? Vugana naryo. Ni irembo ry'urushako? Vugana naryo. Ni irembo ry'amafaranga? Vugana naryo. Ni irembo ryo gutunga? Vugana naryo. Ni irembo ry'amahoro? Vugana naryo. Ni irembo ry'ubukire? Vugana naryo. Ni irembo ryo gushima? Vugana naryo niba nta mashimwe uheruka. Ni irembo ry'ibitangaza by'Imana? Vugana naryo. Tiwarembo we, kinguka, Uwiteka Mwami w'icyubahiro yaje angezeho amashimwe mashyashya, angezeho impundu nshyashya mu izina rya Yesu Kirisito. Ngo mwa marembo mwe, nimwunamuke, mwa marembo y'iteka mwe, nimweguke. Ni ukuvuga ngo ayo marembo ni amarembo ahoraho, ni amarembo adafungwa, ariko hari igihe yunama. Ibihe byakunamisha amarembo yacu, abagome bayakinga. Ibyo narabyiboneye, barayakinga ukaba ingumba, barayakinga, barayakinga ukagumirwa. Ibyo narabyiboneye. Ariko Uwiteka iyo yakinguye, vugana na buri rembo ryose ubona ko ubuzima bwawe ryari rikinze. Hamagara rikinguke nonaha. Shyiramo icyubahiro cy'Imana, nyir'icyubahiro yaje. Shyiramo amaboko y'Imana, amaboko y'Imana yaje. Shyiramo mweri kurwana kw'Imana, kuvuga, bwira Imana ikurwanirira ikoresheje amaboko yayo yaje. Ngo n'Uwiteka ufite icyubahiro, n'Uwiteka ufite amaboko yo kurwana. Ngo mwa marembo mwe, nimweguke, ngo kugira ngo Umwami w'icyubahiro abyukuruke, kugira ngo twongere tubone imbaraga z'Imana, kugira ngo iby'Imana yasezeranye kuri twe bize, icyubahiro cy'Imana kizamuke muri twe, kizamuke hagati muri twe, kizamuke aho utuye, aho tuba, aho dutaha, aho dukorera, aho tuvuka, aho dushatse, aho turi, mu bihugu turimo. Ibendera ry'Imana rizamuke ry'icyubahiro cyayo. Abari barihaye icyubahiro cy'Imana, mwumva yaravuze ngo ntawe azagisangira nawe. Hareruya, hareruya. Hari igihe abantu bifatira umuntu bakajya bavuga ati uyu twaramurangije. Baribeshya, hari amaboko y'Imana arwana. Ku murongo wa 8, hari icyubahiro cy'Imana cyaje, ngo kugira ngo Witeka Umwami w'icyubahiro yaje. Batavuye mu nzira, bamwe barahasiga agatwe. Ngo uwo Mwami w'icyubahiro ninde? Umwami w'icyubahiro ni Uwiteka Nyiringabo. Imana yaje kurwana. Yemwe, kuva ejo nijoro Imana yaje kurwanirira abera. Mube maso mwebwe gusa, wipositione kuri aderesi aho igusanga. Hareruya. Yereka aho ushaka ko ikurwanirira, tunga urutoki ahantu hose ushaka ko Imana ikurwanirira. Tungayo urutoki, havuge, vuga, vuga imbere y'Imana, hagarara ngo Uwiteka Imana Nyiringabo. Nyiringabo rero ararwana, ahagurukana n'ingabo zo kuturwanirira, ahagurukana n'intwaro zo kuturwanira. Ngo niwe Mwami w'icyubahiro, icyubahiro cye cyaje kuturwanirira. Hareruya. Reka dusenge. Ndagushimiye Mwami. Ndagushimiye, Mwami w'icyubahiro. Ndagushyira hejuru, Mwami w'icyubahiro. Ndagushyira hejuru, Mwami w'amahoro. Ndagushyira hejuru, Mwami w'amaboko maremare. Ndagushyira hejuru, Mwami w'amaboko akomeye. Ndagushyira hejuru, Mwami Nyiringabo, Nyiringabo Sabawoti, Sabawoti wowe udutsindira ku manywa na nijoro, Sabawoti wowe uturwanirira aho tuzi n'aho tutazi, Sabawoti wowe ujya urwana mu mibiri yacu tukaba bazima, wowe ujya urwana mu kirere cyacu, wowe ujya urwana mu mwuka wacu, hose urahakorera, wowe ujya urwana ukadutsindira iby'ikuzimu byazikutse ku buzima bwacu, wowe ujya uturwanirira ukavuga ngo nitubeho, n'ubu turiho ni wowe tubikesha. Turagushimiye, Mwami w'icyubahiro. Ganza, ganza mu munsi wacu. Tegeka, tegeka, Mwami w'icyubahiro. Turashyira hejuru ibendera ry'amashimwe yuko turi amahoro. Turashyira hejuru ibendera ry'icyubahiro cyawe. Ni wowe Mwami w'icyubahiro, akira icyubahiro. Tukuramburiye amaboko, Mwami, akira icyubahiro, akira icyubahiro uyu mwanya, akira icyubahiro kuri izi saha, akira icyubahiro kuri uyu munota. Ni wowe Mwami w'icyubahiro, ni wowe Mwami ukwiriye, ni wowe Mwami Nyiringabo, Mwami urwana agatsinda, Umwami utegeka hose bikemera, Umwami udakumirwa, Umwami, Umwami, Umwami w'icyubahiro, Nyiringabo Imana. Duhagaze imbere yawe tugushima. Warakoze kuduha Yesu agatsinda icyaha n'igisa nacyo. Haleluya! Warakoze kuduha Yesu akaturwana intambara tuzi n'izo tutazi. Warakoze, Mwami, akadukiza icyaha biciye mu maraso ye. Turayiyuhagije, tubabarirwe, Yesu, tubabarirwe mu izina rya Yesu Kirisito. Turayiyuhagije umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko. Maraso ya Yesu, turayiyuhagije buri mwanda wose wari uturiho mu izina rya Yesu. Mu mwuka wacu muri iki gitondo dusutsemo amaraso yawe, Yesu. Yoze, yoze, yoze mu izina rya Yesu, ubuzima bwacu bube buzima. Haleluya, haleluya! Ndasenze, Mwami, kubw'amaraso yawe adutwikire, adutwikire, atugote mu izina rya Yesu. Amazina yacu tuyinitse mu maraso yawe, atwikirwe n'amaraso yawe, Kristo mwiza. Turigotesha icyubahiro cyawe kiturinde, icyubahiro cyawe kiturwanirire. Haleluya! Uyu munsi amarembo yacu yari yaraguye, mu izina rya Yesu niyeguke. Abari baragushije amarembo y'ingo niyeguke, bari baragushije amarembo yo mu mibiri yabo niyeguke, buzima, buzima. Bari baragushije amarembo mu masezerano niyeguke, amasezerano abona haca. Bari baragushije, Mwami Yesu, mu izina rya Yesu Kirisito, amarembo aho yari yarunamiye hose mu bihugu turimo, ayo marembo niyeguke. Mwa marembo mwe, nimwunamuke, nimwunamuke, igihe ni iki. Mwami w'icyubahiro, Umwami yaje, Nyir'icyubahiro, Nyir'ububasha kutugirira neza. Umwami yaje, nimwunamuke, inzira niziboneke, nimuve mu nzira. Haleluya! Aho Satani yari yarafashe, abakozi be bari barafashe mu buzima bwacu, ubwo bwami nibubomagurika. Umwami w'icyubahiro yaje, ubundi bwami bubure, ibindi byari byaritwifate, byari byarafashe mu byacu bibure, ibindi byari byaraduteye bitsindwe mu izina rya Yesu. Amaboko yawe, Mwami, naturwanirire, naturwanirire, naturwanirire uyu munsi, buri saha y'uyu munsi turwanirire, mu buzima bwacu turwanirire, mu mibereho yacu turwanirire. Haleluya, haleluya! Mwami w'icyubahiro, tuguhaye kaze, kaze ganza, kaze mu ngo zacu, injira, kaze, kaze, Mwami w'icyubahiro, mu rubyaro rwacu, Mwami w'icyubahiro. Haleluya! Kaze, kaze muri bya bindi byari byaranze guhinduka, kaze, kaze mu masezerano yacu asohozwe, kaze, Mwami w'icyubahiro, mu nzu zacu, aho dutuye, aho turara, aho tubarizwa, kaze mu buzi bwacu, mu kazi kacu ka buri munsi. Ngwino, Mwami w'icyubahiro, uhindure ibyanze guhinduka. Ngwino, Mwami w'icyubahiro, ukore. Ngwino ukore n'ibitariho ubireme. Ngwino uhindure ibyo guhindura. Ngwino ushyireho ibyo gushyiraho. Ngwino usenye ibyari byariyubatse. Ngwino usenye ibyari byarisizeho. Ngwino ubomagure. Haleluya! Ngwino, Mwami w'icyubahiro, Mwami w'icyubahiro, dutsindishirize, Mwami w'icyubahiro, tuvugire, Mwami w'icyubahiro. Ijambo ryawe rimwe gusa, Nyiringabo, rirahindisha imishyitsi, imisozi iraritagurika. Mwami w'icyubahiro, uvuga ijambo ryawe rimwe gusa, imisozi iratengagurikira imbere yacu. Mwami w'icyubahiro, turabona inzira. Mwami. Mwami w'icyubahiro, duhagarika ahakwiriye. Mwami w'icyubahiro, turagukorera tudategwa. Rwanirira abakozi bawe, rwanirira abagukorera, rwanirira ubwoko bwawe. Buri muntu wese dusenga muri iyi gusenga mu gitondo, Mwami w'icyubahiro, akubone, tukubone, icyubahiro cyawe kiganze, icyubahiro cyawe Mwami, nta wundi muzagisangira n'icyawe. Hareruya, izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze Mwami w'icyubahiro, singizwa hafi na kure. Twakiriye umugisha wo kurwanirirwa nawe, twakiriye umugisha wo kwegurirwa amarembo kandi ibyacu bikanyuramo, niba ari natwe naho tugomba kunyura tukahanyura. Hareruya, twakiriye amaboko yawe arwana kugira ngo aturwanirire. Turakwakiriye, urakire kibono. Turakwakiriye Mwami Nyiringabo, turakwakiriye Mwami Nyiringabo, turakwakiriye Mwami Nyiringabo, turakwakiriye Mwami Nyiringabo, ganza. Hareruya, hareruya, amen. Shalom, umunsi mwiza. Uwiteka Nyiringabo Nyiricyubahiro akurwanirire, nanjye andwanirire. Shalom.